muraho mumeze neza. Ku mazina banyita Kinore Angelique, nkaba umukobwa w'abatwari, nkaba umugore w'abadahugwa, nkaba umwishwa w'abazigaba. Amazina banyita Jane, ndi umugore w'abanyabyinshi, umukobwa w'abaheto, iwacu ruguru hari ku kabara. Sanje nahibagiwe. Iwacu ruguru hari ku kabara, aho nshatswe ni mu Minembwe. Akoze. Avuze ko iwabo ruguru hari mu Minembwe. Jewe ndi umubeve, ndi umunyabyura, ahantu bitaga ku Kizingo. Murabona twagarutse ku bantu bari batumenyereye, twagize akabazo muri cano yacu, mwabona ko uyu munsi twari tutanezerewe. Turababaye, dufite agahinda. Uyu munsi twaje kubabwira ngo cano yacu yagize ikibazo, niyo mpamvu mwari mubonye twari tumaze iminsi tudakora kubera ako kabazo kabayeho barayifunga. Ntabwo ari twe byaturutseho, nta n'umuntu byaturutseho, nyine ni ibintu nyine biri aho ngaho. Rero twagarutse mu yindi shusho, abantu twari tumaze iminsi batubwira ko tutababona, twaje uyu munsi twongera kubasaba ngo mudukore subscribe. Mwongere mudukore subscribe kuko twatangiye, kandi kubera nyine ikibazo cy'uko bari badufungiye cano, twatangiye uyu munsi. Turasaba abantu kongera mukadukorera subscribe kugira ngo mubashe kuduteza imbere bundi busha. Kandi ni ukuri pe, mwihangane nyine kubera ko byabaye, nta kundi twabikora, ariko mwongere mudushigikire nk'abantu bacu. Kuri iriya torero twari dufite abantu benshi kuri Mayina cyane. Mwongere mudushigikire, mudukorere subscribe, comment, share, mubikore byose pe. Twaje ntituzabicisha irungu, icyo cyo nicyo kintu tubizeje ukuri. Twari dukumbuye hano hantu itorero ryacu cyane. Abafana bacu turabashimiye, abantu bakomeje kutubwira ngo baratubuze, ni ukuri natwe twari tubakumbuye. Kandi ikindi, hano kuri iyi channel yacu ya Mayina TV Show twari dufite abajyanama benshi, turacyabakeneye. Noneho ubu nyine ho twari tumaze iminsi turi muri stress nyinshi, byaratubabaje pe. Ntabwo biba byoroshye gutangira ibintu nk'ibi ngibi, ugashora ugakora iki, ntibiba byoroshye. Ukabona umunsi umwe gutyo ukabyuka ugasanga barayifunze, ntabwo biba byoroshye. Ariko rero turabasaba kandi kongera kudushigikira, mwongere mudukandire, mudukore subscribe. Bundi bushya, abantu twari dufite abantu benshi hariya, benshi twari dukunzwe, dufite abantu benshi bari badushigikiye, kandi n'abakeya binjira turabiyegereje. Mwese muze mudukorera subscribe, ni kuri ya Mayina, n'ubundi niyo yagarutse, ni Mayina official. Timukaza mwandika Mayina TV Show, muza mwandika Mayina official, ni Mayina official. Uyu munsi niwo twaje gukorera, tuzakorana namwe irungu rishire. Irungu ryari rimaze ibyumweru bibiri zari bishize, twari tumazemo ibyumweru bibiri tudakora kubera icyo kibazo nyine caje. Murabona, ariko tuje mu yindi sura noneho nshasha nziza. Tubazaniye ibintu twari tubabikiye ibyumweru bibiri, ni byinshi. Kandi nyine dufite amakuru twari kumva kakanwa kawe katurya kubera ukuntu twari tumaze iminsi tudakora, tukabona inkuru tukabura aho tubivugira. Ariko mwitegure, muze mutange umusore kandi mutere agatebe. Abajyanama bacu bamwe batubwiraga tubabwire wenda ku bintu by'umuco wacu wa ruguru, mutubwire gutya, turacyabakeneye, dukeneye idea zanyu. Tuzobizana ku bwinshi, tuzobizana. Abakeneye hano hazoca ibintu byinshi, ukeneye gutanga ubuhamya azaduhamagara kugira ngo tumufashe kuri ibyo bintu. Tuzobibutsa ibintu by'iwacu ruguru nk'ibisanzwe kuko twari twabijemo. Tuzagenda tubakorera ku tuntu tumwe na tumwe nyine twinshi kandi twiza, kugira ngo tubamare irungu. Rero murakoze, icyo twabasabaga ni icyo ngicyo, ni ukudukorera subscribe, kudushyigikira, kutureba ikiganiro kikarangira, kuko turarwana n'amasaha. Noneho dushaka abaterankunga, dukeneye abaterankunga. Yemwe ni ukuri turi kurwana n'aya masaha, mudushiramo gusa gikomeze kigende kubera ko nyine murabona nyine ntabwo byatugenda neza. Kandi twari dufite abakasitoma bacu tuzi bo ku mutima, hari n'abandi bahita baza. Noneho abandi binjira, muze kabisa tubane, tuzobamara irungu. Nta stress ntayo kuri Mayina, nta stress izohaba.
sawa murakoze cyane tuba tubazanira ibintu byiza buri munsi sawa ngaha dusezera abafana bacu turabakunda ni uko nguko cyo twashakaga ni ukubamenyesha ko twafunguye indi nshyashya mwongere mudukandire murakoze cyane bye